umuntu umusore yifataga hano akiyahura urumva ni ibibazo byinshi za nta muntu z'ikintu cyatumye yiyahura nta nuza aho yaturutse nuko twaba twabonye umuntu amanuka gusa yewe uramuntu aharutse n'icyo yarakwa birabyuma imbere uramuntu aharutse n'icyo imbere imbere yabye irantuze iramoteri urumva yagiye kubona tubona araguye agwa nk'umufuka higeze asamba higeze yinyeganza hari hagati ya saa 12 na saa moya nibwo abaturage baturiye hano ku Nkunda Mahoro mu murenge wa Kimisagara ngo babonye umusore uri hagati y'imyaka 25 n'imyaka 30 ngo amanuka hejuru kuri etaje akikubita hasi bityo agahita asiga ubuzima bamwe mu baturage bahageze igihe ngo byari bikimara kuba umva ko badutangarije umuntu aharutse n'icyo yarakwa birabyuma imbere uramuntu aharutse n'icyo imbere imbere yabye irantuze iramoteri urumva yagiye kubona tubona araguye agwa nk'umufuka higeze asamba higeze yinyeganza yari yambaye akagofero k'umukara kamuvuye mu mutwe kahita karagwa mbo wari wicaye ku ruhande rwanjye niho wabashe kuvuga ngo yashobora kuba yavuye muri kane ariko ngena nicaye nk'uko nguko uri kureba imbere gutya ntabwo narebye hejuru rero twaba turi gucuruza hari wumva umuntu arasimbutse ngiyeyo mbona aryamye hasi noneho ariko hari kujya ihumeka gutya bahita bahamagara abantu nyine baraza barahadukura polisi zihita zije uyu amarutse hejuru bagiraho n'ibishingo bimanutse bahita babona ni umuntu nyine gusa nta muntu uzi ikintu cyatumye yiyahura nta nuza aho yaturutse nuko twaba twabonye umuntu amanuka gusa ntawavuga ngo yari ari muri kangahe twebwe twabonye umuntu mu kirere amanuka abageze hasi arangije ageze hasi arasama wende haba nk'ikintu yatari nko kuri beto abaturage kandi bakomeza bavuga ko atari ubwa mbere iki kibazo kigaragaye ahangaha bagasaba leta kuhakariza umutekano byaba ngombwa bakaba banashyira kamera zicunga aba bantu baba bashaka gukora ibi bikorwa bidakwiye kuri iyi nzu y'Inkunda Mahoro abantu biyahurira aha ni ukuvuga ngo umuntu nimba we yatekeje kwiyahura nta muntu abaganije icyatumye yiyahura ahubwo ikiriho ndumva bashyiraho kamera ahantu hose ku buryo umuntu ushaka guhanuka nka kuriya urumva yageze hasi abanza gusama wende ho biciye ntakwaho hari igihe atari guhita kuko yagiye we ajya kugera hasi yanye cyane afite ibibazo byinshi ariko nubwo abantu bafite ibibazo si ngombwa igisubizo si ukwiyahura ikintu cyaba rero ahari hano ku Nkunda Mahoro ndumva bahazana nk'abayobozi nka polisi ikajya ihora irebera abantu ubukangurambaga n'ubundi burakorwa n'ubundi ngira ngo bibiri murabizi ariko ubwo ngubwo nose umuntu afite gahunda yo kwiyahura akaza wamenya ko ari bwiyahure ntabwo wabimenya ni bya bibazo abantu babifitiye mu mitima yabo ntiwamenya gahunda yiwe ushiduka nyine ubona ibintu byabaye bamona yabarambiye bakavuga ati tubayeho nabi reka twiyahure n'ubundi dore tubayeho nabi kugira ngo tubeho mu buzima bubi reka twiciroho twimanukire niyo nshuti Emile ni umuyobozi w'iri soko ry'Inkunda Mahoro agaruka ku buryo kibamenyemo iki kibazo ndetse n'ingamba zafashwe cyangwa saa moya gutyo ntabwo yari avuye mu byumba bikoreyemo aho ngaho kuko yaturutse hafi y'amatuwarete bitewe n'uko asa nk'aho yaturutse mu tuwarete aje agambiriye gukora iki kintu ntabwo rero umuntu wakoraga muri iyo tuwarete ntabwo yabashije kumenya umuntu icyo ari gukora aho hantu ariko n'uwasisitivi bisa nk'aho yamubonye ariko yamubonye agiye asa nk'aho atagiye kujya kumukurikira kugira ngo mufate bikagorana niza zindi zo kwirinda dukomeza gushishikariza abantu nk'uko twari tumaze iminsi tubikora kuba ijisho ry'abandi wabona umuntu usaba ufite ikintu cyangwa ufite tandasi imeze gutyo kuba yabasha ubwo BTN TV yahavaga inzego z'umutekano zo zari zigihari zikomeje akazi kazo umurambo wa nyakwigendera wari ukira ahangaha yari yamaze kwiyahurira ngendije Hami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali mu minsi yashize nibwo hatangiye gahunda yo kuvugurura umujyi wa Musanze nk'umwe mu mijyi yunganira umujyi wa Kigali
Cyakora bamwe mu baturage bacururiza mu mazi agomba gusenywa kugira ngo hubakwe ajyanye n'igihe, baravuga ko nta hantu ho kwimurira ubucuruzi bwabo hahari kubera ko ngo basabwa kwimuka ari benshi ku buryo kuri ubu bamwe babuze iyo berekeza. Aho kuje dufite ntawe pakurura ngo ugiraho wabishira ubwo si ubwo ntuzwe naho ndabyerekeza uti kubijana aho ntuye ntawe ndabyerekeza pe n'osereba niba ushobora kwimura abantu 200 urumva nyina amasetani makeye kandi abakeneye kwimuka ni benshi. Aje gahunda yo kubaka inzu ivugurura muji mbese niko nabivuga hahe ariko baba baratanze garanti bati wenda mugomba kuzaba mwavanye mwavuye mu kigiye niki twagiye kubyumva ku maradio baravuga ngo kuri 2028 ngo abacuruzi ngo amazungu bazaba yafunze ngo tuvuye ku inama n'amango ku karere. Kubera ko babuze aho bimurira ubucuruzi bwabo, aba baturage baravuga ko bahanganye n'ingaruka zikomeye cyane zirimo no kubateza ibihombo byinshi. Igihombo cyo ni kinini. Nose naryaga mvuya imisoro nayishyuraga mvuya nta handi hantu mfite ho gukuri ibindi bintu by'imisoro hariho hamaga ukomba ntabonaho njya none nakorera he nukuja guhinga nta kindi ni igihombo cyo turakiteguye mu gihe leta itadushakiye ahantu dukorera wenda ngo tube hamwe ingaruka dufite ni iyi muri twakoraga mu izone kuva hari ahepfo kugeza uyu murongo wose muri makembezi turabaho nabi kubera ko tubigizemo ingaruka. None rero biraganye ubwo nta kundi nukuba mu rugo tukajya gushara andi magese. Ikifuzo cy'aba baturage barasaba ko mu gihe batarabonaho bimurira ubucuruzi bwabo, ababishinzwe baba baboroheye kugira ngo bakomeze gushakisha aho kwerekeza nubwo ngo bitoroshye. Ngiye cyo nasabaga nukugira ngo wenda mwibi bihe ivugurura ritarahambara na banyirimazu batarabona ubushobozi bwo kugira ngo babe bahita batwirukana bahite bubaka nasabaga ko batureka tukaba turi gukorera imigihe gitoya babona aharaho dukwiriye kujya bakahadushira tugakomeza imirimo yacu twe ntaho dufite batweretse. Twatekerezaga ko wenda cyangwa ibyifuzo by'umuntu ko wenda bagombaga wenda nko gufunga nk'igihande kimwe kikabanza ikindi kigakomeza kigakora none wenda amahitaje yakuzura ari menshi bagafunga ikindi gihande. Kuri iki kibazo perezida w'urugaga rw'abikorera PSF mu karere ka Musanze John Habiyambere aravuga ko iki kibazo cyo kwimura abacuruzi muri gahunda yo kuvugurura umujyi wa Musanze bagiye bakiganiraho kenshi n'abacuruzi ari nako babateguza gushaka aho bazimurira ubucuruzi bwabo gusa ngo ntibabyubahirize kimwe. Cyakora ngo batarabona aho kwimurira ubucuruzi bwabo bagiye kubegera kugira ngo bafashwe kubona aho gukorera. Iki kibazo cyo kuvugurura umujyi ho ntabwo ari bwo cyavugwaho na nubwo ari bwo twakiganiraho habaye amanama menshi yo kumenyesha abikorera abafite amazu n'abakoreramo. Habaye amanama menshi yo kubateguza no kubereka uburyo bagomba kugenda muri aya mazu yenda nk'ari amazu y'amayetaje bakafata ibyo byumba bindi byo hejuru hari no mu isoko hari indi myanya nayo yari ihari bagenda babwirwa byose. Mu by'ukuri ni ibintu bimaze igihe kandi ubwa mbere babanje guteguzwa barongezwa ni niyo mpamvu rero nta rwitwazo bagira ngo bagire urwitwazo ngo babonye kuko aho wenda hari igihe abacuruzi batumva kimwe kuko abenshi barangije kubona aho bakorera hari abandi rero bo baba bazi ko byanga bikunda bidashobora kubaho byo kuvugurura kumva ko bizagenda bihinduka akaba ariko babyumva mu matwi noneho bigatuma batitegura kimwe n'abandi ariko abenshi biteguye rwose bagiye babona ahantu bakorera impinduka na burigihe ziragora ariko urebye nta kibazo kirekire gihari rwose. Turimo tuvuga ngo wenda hageze nk'umuntu akaba we n'ahantu yaba yarabonye ho gukorera hari komite ishinzwe kuvugurura umujyi tugafatanya kumushakira neza ahantu yaba ari gukorera. Aba baturage kandi baranavuga ko muri iyi nkundura yo kwimura ubucuruzi bwabo muri gahunda yo kuvugurura umujyi wa Musanze ngo n'ibiciro by'ubukode bw'amazu y'ubucuruzi bwahise buzamuka ku buryo kugira ngo ubonaho kwimukira bisaba ubushobozi buhambaye dore ko ngo hadutse n'abakomisiyoneri barimo guca miliyoni z'umurengera kugira ngo bashakire umuntu inzu yo kwimurira mu bucuruzi bwe. Ibintu aba baturage basaba ko ababishinzwe babigenzura kuko ngo nabyo bibabangamiye cyane. Kubaza inzu za komisiyo meneshano ijeto imwe bitenano iri komisiyo iri gusumbya n'abanyirimaza amafaranga yateje ikibazo pe. Gasto ni rembere BTN TV nyakasa ni nyiri impuhwe rwose nabwira abagore kumenya kwifata kuko umugabo n'Imana y'isi ntiwagiranye ngo yagiye ahubwo reba uko aguhahira mu rugo n'uko agufashe mu rugo.
ni bamwe mu bashakanye batuye mu burengerazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Ngororo mu murenge wa Ngororo bakomeje gutabaza biturutse kuba abagabo babo ngo bakomeje kubacinya umuko bwije n'uko bukenye nk'uko bamwe mu bagore twaganire babidutangarizaga ingeso mbi wenda bakora neza wenda neza ubusambanye nta zindi abagabo banga barasambana cyane cyane gute se basambana nabandi se nk'abagore n'ese abagore barabuze abagore barahari wajya kubeshyera umugabo ngo ikingi kiri agikoze atagikoze ntabwo agiye ngo n'abagore barabikora abagabo nyine nicyo nibo babikora cyane agiye haha abagore numva ngo ari mu bagore ubu ngubu simbana nawe kandi yansigiye abana bane twa tubyaranye abana 10 batandatu barapfa asigara bane nakumuna batagize gutse nyine none se ubwo mwabyarana abana 10 utazi gufata neza umugabo mu buriri none se uyu mugabo nyine ahirengurutse umugore w'ahandi aramusanga nyine nakunda irari ry'umugabo guhora yari yareba umuntu uyu n'uyu w'umugore kanaka akamwifuza kandi akamwifuza nyine areba ko ari bumushukishe ya amafaranga bakomeza basobanura ko bamaze kuba bakwakira uburwayi bwo aribwo bwose buzazanwa n'aba bagabo babo burimo na virus itera sida indwara zo zabura ni nk'izihe ubona zishobora kuba zaza wenda nka sida sida rwose umugabo agomba kuyibuhahira pe akayikuzanira mwarabyakiriye kandi ukayakira mwarabyakira bina none wagira ute gutamubuza ntago wamubuza yewe uretse imana yonyine niyo izatabara none se ubundi ko barangije kuyoba barayobye no si iyo usezeranye n'umugabo uzi ko musezeranye iby'urugo muzabyara umwana mukamurera neza umugabo yarangiza akamugutana ubwo uravuga ngo hari ubwumvikane bundi baba bugihari akararikira umwana wa runaka inkumi ya runaka ibyirutse niyo niyashaka njyewe umaze gusaza nta gaciro bakindi kandi twarabyaranye twarashakanye n'imitungo akagenda cyo ni mu gihe ubwo twari turi muri aka gace twagerageje kuvugisha aba bagabo bivuga ko baca inyuma abagore babo tubatunze mikoro batubwira ko ntacyo barenza ku byo abagore babo bavuze gusa bagaragaza yuko n'aba bagore babo nabo batari shyashya ikibazo cy'ubuharike muri aka karere kikaba gikomeje kugenda kirushaho gufata indi ntera uko bwije n'uko bukeye ukaba wakibaza igihe ikibazo kizakemukira kugira ngo umugabo ashobore kuba yarongora umugore umwe bikakuyobera Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Ngororero ho mu burengerazuba bw'u Rwanda.